ati ndabona ubuzima wapi nta buzima mfite birutwa no gupfa. Naramanutse ndiruka njya kuri cya gishanga ngiye kwiyahuramo, baje biruka nka barantangatanga barangarura. Mukuza nawe yaje noho nsanga muri ya mazi, ubwo yanyibitse nk'inshuro nk'eshatu anyibikamo. Abantu bari gasozi hejuru ku musozi nibo bavugije induru. Muri uwo mwaka nibwo nabonye igisubizo cy'Imana cyaje gute. Tukira nabwo ndangije segonderi, nakomeje kubona ukuboko kw'Imana, kuko mu mwaka narangije ama segonderi uwakurikiye niwo natangiyemo kaminuza. Icyo gihe wajyaga gusenga, icyo gihe wari umukozi wo mu rugo, hari ubwo wajyaga weho wumva hari icyizere ufite cyo kuzasubira mu ishuri ukarangiza? Ntacyo nari mfite. Njye naje nje i Kigali gukorera amafaranga, numvaga ko ibyishuri bitanashoboka. Zaburi nshya. Nabasuhuje abakunzi b'umusaraba, amahoro y'Imana ni abantu namwe. Imbere yacu turi kumwe n'umuvandimwe, twibwira, tugatangira, tukaganira, tukavuga ibyururutse umutima w'abantu. Karibu. Urakoze cyane. Amazina ni Havugimana Eric. Yego. Ndi umukristu mu itorero rya ADPR. Ansengera ku mudugudu wa Remera. Umudugudu wa Remera. Yego. Usigaye wiyita itorero rya Remera. Bizatugora kubimenyera. Biba bigoye. Eric, tugiye kuganira ku buzima waciyemo ndetse n'ikindi cyose Imana igushyira ku mutima, cyane cyane ko atari benshi nkunda kubona bagendana Bibiliya n'igitabo cy'indirimbo nk'uko bikuri iruhande. Abenshi bagendana Bibiliya ariko kubona ari kumwe n'igitabo cy'indirimbo ntago ari benshi bikunze kubaho. Ukunda no kuririmba cyane? Impano nziza, njye byarananiye. Nanjye ndagerageza, simbizi neza ariko uko nshobojwe ndagerageza. Tuzatangire dusenga, karibu n'isengesho tubone kuganira. Data, turagushimye, tugushimiye ineza yawe, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye kugira neza kwawe kudahwema kutugaragariza buri munsi. Data, icyuro n'ikibi cyawe wabanye natwe iminsi yose yatambutse kugeza uyu munsi, turacyagushima. Data, rero tugiye kuvuga ibyururutse imitima ya benshi, tugiye kuvuga ishimwe ry'imirimo wagiye gukora ku buzima bwacu. Data, ndakwinginze ngo ikiganiro tugiye kugira kibe icyo gufasha abandi. Data, kugira ngo abari mu bibazo nabo bumve ko hari icyo Imana ishoboye. Turagushimye ko ugiye kubana natwe, reka ubane natwe kuva dutangiye kugeza dusoje. Turashima izina ryawe, ngaho urukuzo ubane natwe mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Karibu n'ijambo ry'Imana rikurimo, tubonewe gukomeza n'ubuhamya. Uko mu isengesho bivuze ko ubuhamya buberaho kugira ngo abantu babone imirimo y'Imana. Yego. Kandi burya bunakomeza bamwe, bukabumvisha ko aho bari atari bo bonyine bahaciye. Yego. Hari n'abahaciye kandi Imana ikabashoboza, bikabatera imbaraga zo kugira ngo bagere ahandi bagera. Karibu. Urakoze cyane. Wenda mbere yuko mvuga ijambo ry'Imana, nk'uko wabonye mfite igitabo cy'indirimbo nkunda kuririmba. Hari indirimbo yamfashije kuva kera na n'uyu munsi nkunda kuyiririmba cyane. Indirimbo ya 70 mu gakiza, ndayiririmba nyuramo gake gake sindatinda. Indirimbo iravuga ngo reka gutinya ibizakubaho, Imana izakurinda. Reba ubushake bw'Imana gusa, Imana irakurinda. Imana irakurinda iminsi yose mu nzira ucamo, iraguhaza amahoro, Imana irakurinda. Nubwo uwo mutwaro uremereye, Imana irakurinda. N'ibyago biri mu nzira ucamo, Imana irakurinda. Imana irakurinda iminsi yose mu nzira ucamo,
iraguha z'amahoro Imana irakurinda Imana imenya ubukene bwawe Imana irakurinda komeza ubane n'Imana gusa Imana irakurinda Imana irakurinda iminsi yose mu nzira ucamo iraguha z'amahoro Imana irakurinda kandi ubwo uzaca mu bikomeye Imana izakurinda uyimenyeshe ibikubabaje Imana irakurinda Imana irakurinda iminsi yose mu nzira ucamo iraguha z'amahoro Imana irakurinda Imana ishimwe none ndimo ndayikunda hano ku gitero cya gatatu irambwira ngo Imana imenya ubukene bwawe Imana irakurinda komeza ubane n'Imana gusa mu bukene umuntu yaba arimo bwose ibibazo byose yaba arimo yubanye n'Imana iragufasha hari ijambo rito nshaka ko dusoma ngarizeye n'ijambo rito riri muri Yesaya ibice 43 ku murongo wa kabiri haravuga ngo nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe nuca no mu migezi ntizagutembana nunyura no mu muriro ntuzashya kandi birimo ibyawo ntibizagufata kuko ndi Uwiteka Imana yawe ijambo rishatse kuvuga yuko ibintu byose ducamo intambara ducamo ibibazo ducamo Imana ntabwo yakwemera ko biduhitana iraturinda kugira ngo isoze icyo yavuze ku buzima bwacu murakoze Imana ibahe umugisha ukomoje kuri iryo jambo duhereyeho ko ibyo tunyuramo byose bizwi n'Imana cyangwa se Imana ibigena weho ubuzima bwawaciyemo bumeze gute uko wakuze uko wabayeho umuryango wavukiyemo kugera aho waje guhura na Kristo ku buryo waje gusobanukirwa ko ibitubaho byose cyangwa se urugendo rw'umuntu Imana iba ifitemo imbaraga nyinshi urakoze cyane nk'uko nababwiye nitwa Imana Eric mvuka mu karere ka Bugesera umurenge wa Musenyi navutse ndi umwana umwe mama ko yarambyaye aza kwitaba Imana asigara njye abyaye njyenyine nahuye n'urugendo rutoroshye urumva nari umwana we n'ibyago kiza sinari mbizi cyane ariko aho mariye kugenda nkura namenye ko hari Imana kandi ishobora byose tukiri aho ngaho nk'ubwo buzima naciyemo habayeho kuba papa yazana undi mugore arandera mu buzima butari bworoshye nyine ndihangana ntangira primeri kuko natangiye primeri mbana n'uwo mukadata tubana nta kibazo ndakura ariko nkahura n'intambara nyinshi urumva harimo intambara nyinshi ndiga urumva nabanje kuba kwanjye gukuru nkajya nsubira mu rugo urabizeye imana w'imfubyi akenshi hari igihe avuga ngo sinishimye mu rugo kanjye kwanjye gukuru kongera ukagaruka gutyo gutyo byari bigoye ariko nabonye Imana ngeze mu wa gatandatu primeri nibwo nahuye n'ikigeragezo gikomeye mbona ko bigoye ko nari maze gusa nk'ukura ntangiye kujya mbona nyine bimbanga cyangwa se bingoye mbibona nameze kumenya ubwenge ubwo nkomeza kurwana urwo rugamba ariko nkomeza kubona Imana noneho ngeze mu wa mbere secondaire nibwo byakomeye ko nari ndangije primeri ngiye muri secondaire nahuye n'ikigeragezo cyo kubura Minerval mbwira abantu bose bafite ibibazo yuko hari icyo Imana ishobora gukora ku byo byose bitwa ko bikomeye ariko Imana ishobora byose natangiye mu wa mbere secondaire mbura amafaranga y'ishuri kandi si yari menshi pe yari make ariko ryari ikintu kiba kugira ngo Imana igaragaze ubushobozi bwayo ko
ndabyibuka icyo gihe nabuze amafaranga 5,000 byo twishyuraga. Si uko byari bivuze ko umuryango nyine mugari ari bakayampaye ni benshi, ariko wajya Imana igucisha mu bintu kugira ngo bya bintu uzabone ko ari Imana yabikoze atari abantu. Minerivari irabura, ngeze mu mbere secondaire pe irabura 5 birabura, ubwo ndicara mva mu ishuri. Ariko tukiri aho nari umukatolike, famiye yanjye n'abakatolike hafi ya bose, urumva najyaga mu misa tukajyana nkataha nkongera nkagenda gutyo. Icyo gihe mbuze Minerivare nibwo numvise ntazi, numva ndihebye cyane kuko nigeze gushaka kwiyahura, nigeze gushaka kwiyahura inshuro ebyiri, ariko ubuzima bwose nacagamo nabonaga bingoye cyane. Ushatse kwiyahura iki kibiguteye? Umubabaro, nari mbabaye, urumva nari mbayeho, nabuze mama. Ibyo nageraga mpura nabyo mu buzima nyine byanteye umubabaro, mpura ni igikomere cyo kubabara, ndababara cyane kuko nakuze ndi wa mwana muri karitsiye abantu bose ubona nyine bafitiye impuhwe kubera ibyo byabonaga ndi gucamo. Munesi kumva gutya na gutya ihangane nyine, numva nyine binteye ikibazo. Ubwo ngubwo naje bimaze kumera gutyo, hari akantu kamwe ikosa rimwe ryabayeho. Nagiye ku ishuri, nari nkiri mu wa gatandatu ndabyibuka, ariko ndi gusoza umwaka. Ngeze ku ishuri bari bantumye ibintu ndi buce mu isoko nkagura. Umukadata nyine yaramwitiye, uce mu isoko ugura ibinini ubizane. Naciyeyo n'abandi bana dutana tuvuye ku ishuri ndataha. Ngeze mu rugo ati watinze ibintu uzaniye, ahagabwa hari saa 12, ati ibintu nzaniye rwose ntabwo mpibikeneye. Ubwo baranuka pe bigeraho, papa arankubita nyine arampana, ko we nyine yabonaga ikosa ryabaye yataga gukubita abagabo nyine urabazi, yataga gukosora byihuse. Ndavuga se kuki bigenze gutya, karenze ko nta hantu naciye handi nari mbizanye, byose mbicamo ndabankore nta kuntu nyine ndihangana. Ubwo igihe kimwe nanone ikindi gihe nabwo sinzi ikintu nakoze kimwe, papa aza gufata igiti kinini cyane ashaka kunkubita, ndirukanka njya kwa nyogokuru kuko nari naramenyereye yuko iyo ngiye gukubitwa kenshi najyaga kwa nyogokuru kuko papa yaragukubitaga akagukubita pe, njya kwa nyogokuru mpungirayo. Ubwo nageraga ati we ugumye hano uzagenda ejo umujinya washize. Haza kubaho kesi imwe, papa yashatse gusa nk'undoha mu ruzi. Ufike bivuye kw'ibyo bintu natendanye kuvana mu isoko, urumva naraje ashatse kunkubita ndirukanka njya kwa nyogokuru. Bukeye bwaho najyanye na shangaza ahantu ku gishanga, kuko mu rugo ni hafi y'igishanga. Kuva mu rugo ujya ku gishanga hari nk'iminota nk'itanu cyangwa ine, urumva ko ari hafi. Nza kujyana n'uwo shangazi wanjye ku gishanga kwinura imyumbati, iraze mu cyaro nyine bindika imyumbati hafi ku gishanga, hafi hano hari amazi magufi. Noneho nibwiraga ko umujinya papa washize kuko urumva byari byabaye ejo, ntegereje ko numva ko nasubira mu rugo. Yaje ankurikiye ansanga ku gishanga, urumva yamanutse asa nk'utangatanga, mbona ko yaje, mbonye ko aturutse ruguru n'umujinya mwinshi, namanutse muri ya mazi ngenda mpagararamo. Mu kuza nawe yaje noneho ansanga muri ya mazi, ubwo yanyibitse nk'inshuro nk'eshatu anyibikamo, abantu bari gasozi hejuru ku musozi nibo bavugije induru. Ntabwo ari byo kubeshya, nubu barahari, abamama bari bahari bakugosora imyaka barahari. Nibo bavugije induru uti have have, washangaza wanjye ari ikiragi atavuga, ariko agerageza gusakuza biranga. Abonye ko bigenze gutyo yaramfashe anshyira ku rutugu aranzamuka nahita ngeza mu rugo. Ubwo ageze mu rugo ubuyobozi bwaje baratangira ati bigenze bite, ni gute uhana umwana kuriya kuri uriya rwego, baramushorera baramujyana. Ariko ntabwo byatinze byageze ku murenge asaba imbabazi, ni umujinya namuhanaga, bamuha atanse yuko nta kindi kinemeshe yemere kongera kunkorera. Dusubira mu rugo turabana gutyo. Ikindi gihe nacyo ukurikiyeho nabwo ashaka kunkubita muri ubwo buryo, nino mbona ko birenze, ati ndabona ubuzima wapi, nta buzima mfite, birutwa no gupfa. Naramanutse ndiruka njya kuri cya gishanga ngiye kwiyahuramo, baje biruka nka barantangatanga barangarura, urumva n'ubuzima butoroshye umuntu aba yacamo, mbona ko nta byiringiro by'ubuzima nzabona cyangwa se nzagira, ariko Imana igenda imfasha muri byose. Tukiri ku icyo cyo kwiga rero, Minerva yarabuze nk'uko nabivuze ya bitanu, mva mu ishuri
nicara aho igihe kiza kugera numva nta kintu ndi gukora aho ngaho. Urabizi umwana amaze kugimbuka yifuza kwigira i Kigali ajya kwishakira ubuzima nk'abandi bose. Naje gushaka umuntu uri i Kigali nahangaha unzi nawuti wazanshakiye akazi, ariko byose byari umugambi w'Imana, byari umugambi w'Imana kuko yanzanye nawe atazi bizaba nyuma ngo ni ibiki. Mu icyo gihe nabwo najyaga njya gusenga mu kiliziya, ari naho nakirijwe. Wakirijwe mu kiliziya? Njya gukizwa nyine ni mw'uwo mwaka nari ndimo muri icyo kigeragezo. Ubwo twagiye tugiye mu misa ndazamuka, twacaga ku rusengero rwa Deteri mbere yo kujya ku kiliziya. Mpageze impamvu nakubwiye ndiribo nyikunda nahaciye rero bari kuririmba, ndahaca ndahagarara ndayumva ngiye kujya mu kiliziya birahagaze. Nakomeje mu muryango njya mu rusengero, barasenga bararirimba, numva ni ibintu byiza, numva ndafashijwe kuva uwo munsi. Nahise nguma aho ngaho ndiga ndabatizwa. Nkimara kubatizwa nibwo umuntu yampamagaye ati hari umuntu ushaka umukozi umufasha mu rugo. Ndabati rwose nta kibazo, ubwo nabangize amahirwe kurumva ishuri ryahagaze, nta kizere cyo kuzasubira unafite, ntawe uwerekanye ngire gukora akazi he ko mu rugo. Urumva nari umwana ndangije primeri ntangiye secondaire, ubwo byabaye ngombwa ko nza i Kigali, ariko nza ntorotse. Naratorotse ko ntabwo nasize mbivuze, nta n'uwari kwemera ko ngenda. Naraje ndaza, urugo yangejejemo narugiriyemo umugisha. Naje mba mu urwo rugo, umubyeyi arandeba tese wa mwana ko umuntu uri mutoya usakaza uzagashobora, kubera umubabaro nari nifitiye njyewe. Naramubwiye ati akazi nzagukorera ibyo nshoboye, nushaka ntuzampembe. Kumva hari amababaro ufite kuvuga ati nushaka ntuzampembe, ariko nibera umwana hano mu rugo bitewe n'iki n'uburyo nari mbayeho. Yarabyemeye turabana, ambera umubyeyi rwose, barandera neza ndakura. Muri uwo mwaka nibwo nabonye igisubizo cy'Imana. Cyaje gute? Igisubizo cy'Imana cyaje gute rero, hari hari urusengero nasengeragamo aho ngaho bandeze. Hafi aho ngaho hari urusengero najyaga njya gusengeramo, nkajya gusenga nkataha, nkasenga ngataha. Noneho igihe kimwe naje kujya gusengeramo mbona ukuboko kw'Imana, kuko nahuriyemo n'umuzungu tutaziranye, ntazi na gahunda ye. Kwa kuna matira nabarangiye muri gusuhuzanya, nashoje umuzungu nawe aransuhuza, mbona akomeje kumbaza ibintu byinshi. Ariko urumva ubudevu nari ndiho yo kwiga, nta bintu bifite byo kumubwira byinshi ngo mbishobore. Yahamagaye umusemuzi asemuraga mu iteraniro, araza ati nshaka kumva iby'uyu mwana. Aramusobanurira amubwira yamaze buriga nti wapi ibyagenze gute, ndamubwira ese wasubira ku ishuri ntaba ngize amahirwe. Ati witegure aho uba ni mu rugo, nti ntago ari mu rugo, ni ahantu mba nyine mbafasha imirimo. Ugende ubaganirize nimba bakwemera kujya ku ishuri, witegure mu kwa mbere uzajya kwiga. Ubwo numvaga ari nk'inzozi mvaga bidashoboka, ndasembere ndagenda mbese ngiye ku ishuri mu buhe buryo. Ibyo nabafashaga se nzabikora gute n'ishuri? Ariko Imana yose, Imana ifite umugambi, kandi icyo Imana avuze iragisohoza byanga bikunda. Nageze mu rugo mbibaganirije ati ahubwo Imana ishimwe, twe nta bushobozi bwo kususa ku ishuri twari dufite, ariko ubwo ugize ayo mahirwe uzasubireho wige. Imana ishimwe rwose byakemutse. Mu kwezi kwa 12 nibwo baje kundeba mu rugo, abo ku rwo rusengero, tegure subire ku ishuri, genda ushake ikigo tuzanire ababyeyi twishyure, ibintu byose turabyishyura ujye kwiga. Nasubiye ku ishuri narandiyandikisha, baranyandika ntangira kwiga, ngo ndi gushyira umva ibyo ngiyo nari mbyibagiwe, ntangira urugendo rushyashya rw'ishuri. Hano ivuga ngo ubwo ari umushinga umfashe, sinzabura minerivare, sinzabura ikayi, nta kintu nzabura. Ndabuti mbasi Imana ishimwe. Ubwo ntangira kwiga gutyo nta mu rugo rugo, ndiga. Urumva narizengera mu wa gatatu. Maze guhura turonkome Imana mama y'urwe, ndatsinda njya kwiga muri Nyaruguru. Ubwo niho narangirije secondaire. Ibyo utabonye ku babyeyi bawe Imana yabiguhereye mu rusengero? Byose yarakubye rwose, impaye tike, minerivare, ibikoresho by'ishuri byose, nkajya mbimanura ku gihe. Rero ibyo byose Imana yakoze, numvise nyibindendera se kuki Imana ibi ni ikiri gukora koko. Ese nisubije inyuma gatoya, icyo gihe wajyaga gusenga, icyo gihe wari umukozi wo mu rugo,
harugo wajyaga wumva hari icyizere ufite cyo kuzabasubira mu ishuri kwiga ntacyo ukarangiza. nari mfite njye naje nje Kigali gukorera amafaranga numvaga ko iby'ishuri bitanashoboka ko numvaga uburyo ndabwira abo mu rugo mfasha akazi ngo ngiye kwiga bitari bunakunde ko biba bigoye bimake ni umuzungu umugana akakubwira ngo mugende ubabwire wumvaga ari ukurangiza umwuga nabwo natashye nshidikanya ni rwose ntabwo ari bubyemere ni iki cyakweretse imbaraga zimara muri ibyo bintu muri ako gace igihe uhuriye n'uwo muzungu kugeza aho ugiriye mu ishuri usubiye mu ishuri ukicara ku ntebe nanone ubona byari byaranze ikintu cyanyeretse imbaraga z'imana aho ngaho urumva nkimara guhura n'uwo muzungu sinatekerezaga mbere na mbere ko turi buhure uko akenshi amateraniro arimo abazungu baba barinzwe ku buryo atapfa kwegera muri salo abonye cyangwa se ngo amwisanzureho icyo gihe nabonye imbaraga z'imana izindi mbaraga z'imana naje kubonamo aho ngaho ngeze mu rugo mbaganirije icyo gitekerezo bakacyumva nahise mbona ko ari imana ibikoze kandi n'ibindi byose izagenda ibikora bituma ngira icyizere rero urangije segonderi ubuzima bwaje gute ese umuntu ya wabonye bihinduka gute tukiri aho nabwo ndangije segonderi nakomeje kubona ukuboko kw'imana kuko mu mwaka narangijemo segonderi uwakurikiyeho niwo natangiyemo kaminuza nabona ngo rwaba urugendo rutoroshye ariko mbonamo ukuboko kw'imana naho mbega mu byiciro byose nagiye mbonamo ukuboko kw'imana kandi njya kubona nka mvuga ngo birarangira umva yagiye urangiza segonderi nkavuga uti wenda naha birangiriye nta cyizere cya kaminuza ariko nayo iraza ikayishyiraho kugira ngo ikwereke ko ari yo ibirimo kandi n'ibindi izabikora ubwo narangije segonderi 2017 nicaraho gato nk'abandi bose iby'urugerero n'ibiki mbijyamo birarangira wa mushinga amakuru nari mfite ni uko uwasoje segonderi byabaga birangiye yego numvaga ko birangiye ko n'abakuru bacu bari barasoje bagendaga bahagarikira aho ngaho kubera ubushobozi ariko bigeze mu kwezi kwa karindwi kwa 2018 urumva nari maze umwaka nicaye kwa kuntu bategereje kwiga kaminuza nibwo nabonye telefone impamagaye y'aho ngaho ku uwo mushinga bati ko twakubuze ndahari nuko nakunda kuboneka ariko mba mpari iteguruze turagushaka narahagurutse ndaza ati wabaye umwe mu batoranyijwe barakomeza kwiga kaminuza mwari magana angahe ariko bari kugenda bafatamo bake bake basa nk'abakomeza rero nawe urimo ugenda witegure ujye kwiga nabyo urumva numvishe ari igitangaza gikomeye ndanigute bino bibaye mana imana ikomeza kuntangaza utazi naho n'icyasabwaga kujya mu rugo ntazi igisabwa ntabwo nari nzi icyo ari cyo pe ubwo nariteguye ntangira gutekereza ishuri nzigamo bitewe no kuvuga ngo sinshaka kujya kure hirya no hino nafashe Mount Kenya naho nagiye kwiga hano hafi ko na bagenzi bajye benshi niho twageze aba bari bafashe benshi niho twagiye ubwo urugendo rw'ishuri rya kaminuza ruratangiye naho nagiye mbonamo imana iramfasha narigaga bakaduha minerivare ibindi ukirwariza ariko urumva hano rimaze kugera nimaze gukura maze kugira inshuti maze kugira abavandimwe benshi bakagenda bamfasha aho ncitse intege bakamfata kuko kaminuza ushaka kuyiga ariko hakagira ibyo ubura urumva nabayeho kenshi mba muri geto mbaho bigoye ariko ngenda mbona imana muri ibyo byose rero ukuboko kw'imana kwabanye nanjye ndasoza nasoje mu kwa karindwi kwa 2022 nibwo nagraduwetinze aho hantu nabonye imana ko ari imana ishobora byose ariho nahere mvuga ngo umuntu wese uri mu bibazo cyangwa uri mu kigeragezo runaka isaha y'imana yigeze iramutabara si uko iba yamwirengagije si uko iba itazi ko ari kubicamo ahubwo ni cya gihe kiba kitaragera yego dusubiyemo inyuma gatoya ubuzima bwawe urumva bisa nk'aho guhera aho watangiriye mu ishuri wabayeho ubundi buzima butandukanye n'ubwo wa muryango wavuyemo wajya gutaha ukajya iwanyu ukaganira nabo urakoze ntangiye urugendo rw'ishuri muri Kigali urumva ndaho ngaho iwacu banze no kwemera ko niga none banze nababwiye inkuru y'uko nasubiye ku ishuri ntibayumva kuko narabwiye ati ngiye nasubiye mu ishuri ndi kwiga ntabwo waba uri kwiga nese wagiye ugiye Kigali gukora akazi ko mu rugo uri kwiga gute ndi kwiga kuko ngeze mu wa kabiri nibwo bamwe mu bagize umuryango bansuye aho nabaga
baraza basanga ndi mu rugo mu muryango ndishimye, barabakira umwana wacu arameze neza bari kwiga, nibwo bemeye ko niga umwaka wose bari batemera ko yego batarabyemera batazi ko binashoboka. Ubwo nakomeje kujya najyaga yurumvikana ni mu rugo, ntago nabwo nanze mu rugo kuko ntago impande zombi ntago azarimo ibibazo, harabona agomba gusura kandi nawe no mu rugo narahageraga nkabasuhuza. Ego nibwo bemeye ko nasubiye kwiga kuko niga. Ariko tukiraho gato ubwo harimo ababyemeye n'abahageze, ariko nyuma yaho gato hari akantu navuga ko ari nk'akamenyetso Imana agira ngo yerekane burya yajya Imana ivuga ngo yajya Imana gutabarira aho wasebeye kugira ngo babone ko ari Imana yabikoze, cyangwa se n'utaremeraga ko wasubiye ku ishuri abibone. Biriya bintu bita urugerero rw'abasoje mu wa gatandatu, nabashije kurukorera iwacu aho mvuka, urumva nabyo byabaye noneho ko uri mu barangije kwiga kuko nabyo sinzi ukuntu nabitekereza nabivuga kuko byabaye nk'ibitungurana. Twagiye mu rugerero etasi vire w'umurenge w'iwacu niwe wampisemo, aravuga ati wowe vaye ujye umfasha. Urumva ngiye iruhande rwa etasi vire nero ngiye kujya mbasha guhura na babandi b'iwacu bose. Yego ubwo harimo abazaga ni gute Eric asigaye ari hariya, mana yanjye Imana ni nziza, nyine nkabona biri kugenda birema mama n'icyizere cyangwa se biri kubaho ubuhamya bw'iby'Imana yakoze. Nimba umubyeyi warutuye muri karitsiye duturanye inzu ku yindi ashobora kuza kwandikisha umwana agasanga ngiye kubandika, byagaragaraga yuko hari icyo Imana yagiye ikora. Nabyo byaramfashije rero nyine birankomeza, mbona ko ntari ngenyeye ko itasi biri yarampembagamaga amafaranga atari menshi, ariko mu icyo gihe yaramfashaga nk'ubwo buzima bwose rero nuko. Nyuma yuko usubiye mu ishuri ukiga ababyeyi bo basiseye hari agashyi bikubise ngo bavuge ati noneho ubwo yirwanya akabona uko yigareka natwe tumushyigikire, cyangwa n'ubundi bakomeje guterera iyo nk'uko byari bimeze mbere? Kuri urwo ruhande rwo nta bindi bakoze kuko hari ukuntu umuntu wumva ikintu wenda nkumva niba uri nk'umubyeyi ukumva umwana afite umushinga kandi nturi kumwe nawe, hagiye wumva ko byose abibona. Niko nabitekereza ko ntacyo nabonye, natekereje wenda ko bavuze ko wa mushinga ukora byose nta kintu ubuze, icyo ni cyo narabonye nyine mba nta kibazo gihari. Ariko nyuma yaho nagerageje kujya mpura nabo nkajya mbona yuko hari ikintu cyahindutse, ko hari uburyo umuntu yagufataga mbere hari n'uburyo yagufata nyuma. Nageraga bimwe namutira urugwiro barahunze, mba namaze no gukura nzi ubwenge nge na nkavuga nyine ntacyo mbasaba mbega niri nkagenda nitegeye nkataha nitegeye nkabasuhuza. Ahubwo nyine ukabona ko nabo byabagariyemo ubumuntu cyangwa se kuguha agaciro. Ni uko nkuko byagiye bigenda. Byubatse iki kuri barumuna bawe muvukana kuri so abari munsi yawe? Byababatseho iki? Byabaremye icyizere gute, cyangwa nawe wagize umugisha wo kubana nawe wo kuganira nawe? Natukiraho urumva hari barumuna banjye babiri na mushiki wanjye umwe, ubwo mushiki wanjye niwe wakabaye ankurikira nyine niwe yabyaye imbere. Tukirimo ubwo buzima bwose byarabaga ugasanga nawe bibagiraho ingaruka, ko nimba muri abana bane mu rugo ukajya ubona bimwe biraza bikagarukira kuri bangahe undi ntibimugereho, byabateragamo ikibazo. Ko mushiki wanjye mwigeze kumbwira ati sha jya wihangana nyine njya mba mbibona ibikubaho byose mba mbibona, ariko ujya wihangana wumva ukomeye nyine. Nyine nyuma rero igisubizo kimaze kuboneka bigenze gutyo nibwo nabo batangiye kujya banyisanzuraho bakumva ko ndi mukuru wabo musaza wabo barishima nyine, mbona ko nabo byabagiriye umumaro ndetse biranabashimisha. Kuko urumva mu iyo situation yose hari nk'uburyo umubyeyi akora ikintu ukabona kigarukiye hariya harana kihageze, na wa mwana w'imyaka itanu cyangwa itandatu hari akanabonamo ashobora kwiyumvisha yuko mutavindi imwe cyangwa se akabona yuko hari ikibatandukanyijemo hagati, ariko ubu aho bigeze rwose turabavandimwe beza turakundana. Imana ishimwe. Ubuzima bwawe busa nk'aho ari icyigisho cyo kudacika intege. Nuko wagiye ukura n'ibyo wagiye unyuramo byose ni inzira yo kubwira umuntu ngo ntucike intege. Ese uyu munsi iyo ugiye kuganiriza urubyiruko rw'umunsi yawe, abantu baba abana bari guhura n'ibibazo bya minerivari cyangwa se
imiryango itemera hari nabo imiryango yanga kandi bahavuka ijana ku ijana rwose ariko imiryango ikabanga ni nk'iyihe nama bagira ku buryo n'uwaba adukurikiye umutima we uri kure yagarukira Imana akavuga ngo niba byarakunze kuri Eric nanjye byakunda ibyashobotse kuri Eric nanjye Imana yabikora. Urakoze cyane. Akenshi iyo ku iyo ngingo yo kuvuga ngo mfashe icy'abandi cyase niyihe nama mba nk'ubuzima naciyemo se naho ngeze uwumva umwana uvuka aho mvuka we afite igihamya kuko azi kurya Eric yakuze niyo duhera gutisha Imana yagize neza gutya na gutya nabimubaye bimuhaye gukomera mbwira n'abandi nabo bambimeze bityo ti bihangane nabo isaha Imana yageze iragutabara. Urugero rwizare nk'umukobwa twari kumwe ejo dusengana yarambwiye ati ndangije segonderi nakabaye njya kaminuza ariko mu rugo barabyanze naramubajije se babyanze ubona bafite ubushobozi cyangwa babyanze ubona ko nta gihari yarambwiye ati ubushobozi burahari nabwo ati rero nimba ubushobozi buhari ukadashaka kukwishyurira wowe ukaba uri umukristo uramenya Imana senga byonyine Imana izikorera ibyayo nuko njye namabwira ngo ati mukomere nta Imana itakura umuntu ibintu byose birashoboka imbere y'Imana upfa kuyubaha ukayikiranukira gusa ibindi byose irabikora. Yego Imana ishima cyane kandi iyo nta gihombo yagize mu buzima bwawe nk'uko nawe ngo uyu munsi ubona ko ntakirimo nyuma yo kurangiza kaminuza ubaho mu buzima bumeze gute se ukora ibijyanye n'ibiki cyangwa se ibigerageze ni ibihe no nyuma dusoze tunasenga tunasabira abantu abana cyangwa se urubyiruko rurimo guca muri ibyo bibazo umutima wo gukomera. Nyuma yo gusoza ishuri nagiriwe ubuntu ubundi nize ibintu by'ikoranabuhanga na business nibyo nabashije kwiga rero kuba nkisoza urumva haracyarimo igihe gitoya nta gihe kinini kirashira ariko Imana yagiye imfasha yenda impa ibiraka nkakora nkabasha kubaho ubu tuvugana nshobora kuba naba muri geto yanjye nkiyishyurira nkabasha kurya ibintu byose nta kibazo nari yumva ni iyindi ntambwe Imana iri kugenda iguteza kuko ubugeza ni utagitegereza ku bantu ahubwo wowe ubu ubwawe ushobora kuba wagira icyo wifasha ni icyo ngicyo navuga ku iyo ngingo ubu ngeze mu gihe cyo kuba nakora ibiraka nkabanza ngushakisha nkitunga nta muntu ntegereje. Imana ishimwe cyane ko yaguhaye iri kugenda kuremera ubuzima kandi n'abandi bose bakeneye umuntu wize business and technology bagushaka cyane. Karibu n'isengesho dusoza ikiganiro kandi usabira abari kunyura mu bibazo nk'ibyo ngibyo kugira ngo imitima yawe ikomere. Urakoze. Ikintu navuga utarasoza muri ibyo byose nagiye ncamo ntabwo wasoza udashimiye abantu burya gushimira ni umuco. Nafata akanya gato nkashimira ndashimira ababyeyi bandeze aho Kimironko nabaga papa mupenzi na mama mupenzi ndabashimira cyane babe ababyeyi banjye mu ruhande rwanjye kuva icyo gihe kugera n'uyu munsi barabaza ati umeze ute ntabwo inshingano zabo bigeze bazireka rero Imana ibaha umugisha aho bari n'umuryango wanjye mvukamo na Imana iwuha umugisha iwagure ugirire neza. Abari mu bibazo bitandukanye n'intambara nk'izo zose nababwira nti nibahumure uko kuko Imana akora cyakora. Ijambo ry'Imana nk'uko narisomye ryatubwiye ngo nuca mu bikomeye Imana izaba iri kumwe natwe mu muriro ntuzashya mu mazi ntazagutembana ibyo byose bari gucamo ntacyo bazabakora kuko Imana ibafiteho umugambi izabakorera ibitangaza. Tumva twasoza dusenga. Yego twasenga. Data mwiza turagushimye tugushimiye urukundo rwawe tugushimiye kugira neza kwawe uri Imana ikiranuka muri byose twabonye neza yawe twabonye imbaraga zawe twabonye ukuboko kwawe ni byinshi wagiye udukorera ku buzima bwacu turabigushimiye tukuretserera rero mwami Imana abakiri mu bibazo bitandukanye n'intambara nyinshi turabakuragije kugira ngo rero kubagirira neza nk'uko wagiye ubigenza ku bandi nabo basanga ubagirira neza ubahumurize abari mu ntambara zikomeye abari mu bibazo by'ubukene ababuze minerivare data turabakuragije kugira ngo ubagirire neza ubacire inzira bazabone ko ugira neza. Data ndagushimye nshimiye mwami Imana zaburi nshya yampaye karibu nk'abana nabo. Data ndabagushimiye wagura imbago zabo data wagura umurimo wabo urakoze rero ngo abana natwe muri byose mu izina rya Yesu Kristo amen.